Aho Jenerali Kagame agarukiye, habayeho kuorganizinga yuko icyo gihe twari muri pariki y'Akagera, hatari ahantu heza ho kurwanira, ahantu hatagira ibiryo, ku buryo twari twarahababariye. Iyo organization rero yabaye ni uko twashatse ahandi hantu twakorera akazi, duhitamo kujya mu birunga, bamwe muri twebwe, abandi basigara mu Mutara. Iyo organization rero yabaye ni uko hagombaga guhinduka ubuyobozi bw'ingabo n'ubuyobozi bw'umuryango muri rusange. Ibyo rero uko byakozwe ni uko twungutse abayobozi bashya kandi tukahindura n'aho twagomba gukorera hagendanye n'ibihe twari turimo muri iki gihe. Abasirikare twari dufite dugitangira intambara bari bake ugereranije n'abo twagomba kurwana nabo, kandi twebwe yari intambara yarimo Abanyarwanda, ariko leta yariho icyo gihe y'u Rwanda yiyambaje n'abandi Abanyekongo, yiyambaza n'abandi banyamahanga, ndacyakora ari n'abazungu bagomba kuba barabyijemo. Igezo ni ingorane nyine zari zihari kubera yuko twarwanaga n'Abanyarwanda gusa, ariko byabaye ngombwa ko turwana n'abanyamahanga. Iyi yari ingorane. Icya kabiri ni uko icyo gihe abarwanaga bo muri RPA ari abantu bavaga hanze, bari batazi neza u Rwanda ngo babe bamenya amayira aya bugufi, ngo tube twanamenye neza na position z'abasirikare twarwanaga nabo icyo gihe. Iyo nayo ikaba ari ingorane kubera ko tutari tuzi neza terrain y'u Rwanda. Izo nizo ngorane ebyiri cyane cyane zagaragaraga, ariko n'ingorane ya gatatu nayo nta kwibagiza, ni ingorane ijyanye n'ibikoresho. Bo abo twarwanaga nabo bari muri leta, bafite amafaranga, bashobora kugura ibikoresho byose bakeneye. Twari ko twakoreshaga ibikoresho twari twarasahuye ahandi, kandi igihe usahuye ahantu ntabwo uhasahura kabiri, uhasahura rimwe. Urumva ko twari twaravanye ibikoresho twazanye, tutashobora kubona ibindi. Ibyo twari dufite byari bike. Ibindi twabonaga byadufashaga ni uko abasirikare tugitangira urugamba ari abasirikare bari bamaze imyaka myinshi barwana intambara ya guerrilla, cyane cyane mu Buganda. Twari twararwanye igihe cyo gukuraho Obote, tukaba twararwanye intambara y'abandi barwanyaga leta y'Ubuganda, nk'abo mujya mwumva ba Lakwena n'abakiri abandi bitwa ba Kony. Icyo gihe rero twari dufite abasirikare bafite experience mu bintu by'intambara, ugasanga nayo yari advantage kuri twebwe. Urebye n'ikindi ni ideology ya RPM. Ndumva twari dufite ideology yo gushaka gutaha dufite impamvu yumvikana. Bariya badukumiraga bo nta mpamvu bari bafite. Igihe rero ufite impamvu nziza, nayo usanga ari indi advantage, cyane cyane igihe urwanya undi ufite impamvu mbi. Icya mbere ni ugufata Kagitumba ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10, aribyo byatangiye urugamba. Byarumvikanye, biravugika, kandi natwe nyine tumenya ko twinjiye mu Rwanda. Ibyo ni byo bya mbere. Ikindi ni Gabiro, ikigo cyari gikomeye, cyari kizwi mu Rwanda n'ahandi. Twaragifashe, birumvikana, kandi tuhavana n'ibikoresho. Ahandi umuntu yavuga ni igitero cyo mu Ruhengeri, igihe twafunguraga za gereza, tukabohora imbohe zari zihari, byagize ingaruka nziza ku ruhande rwa gisirikare no ku ruhande rwa politiki. Ahandi navuga wenda mu myaka ya mbere ingamba zagiye ziba nyinshi, ndumva ari igitero cya Byumba, ndumva ari nko muri 91, nacyo cyagaragaje ko dufite imbaraga, ko icyo gihe bavuga ko nta sentimetero n'imwe tunagira, kandi ukareba ko bitanashoboka ko abantu bajyaga bavuga ngo ba mu Bugande, waba uvuye mu Bugande n'amaguru ukaba ugeze i Byumba saa 10, saa 11 za mu gitondo. Ibyo ntibigaragaza ko twari turi no mu Rwanda n'ubundi. Nabyo bifite icyo byakozeho ku ruhande rwa gisirikare no ku ruhande rwa politiki. Igihe umuntu ararwana urugamba, urugamba ntabwo ureba ku bikorwa ku ntambara gusa. Urugamba ruba rukuriyemo ibintu byinshi. Hari ibibazo bigendana n'urugamba ubwarwo, hari ibibazo bigendana na politiki y'aho urwanira, na politiki y'ibihugu bindi yenda byo mu karere cyangwa n'iby'i Burayi. Hari rero n'ibibazo bijyana n'ibibazo biri social. Ibyo rero byose twagombaga kubireba, tukabifatira hamwe. Tukareba ibyazagirira akamaro umuryango wa FPR n'ibyagirira akamaro Abanyarwanda muri rusange. Ku bijyanye n'urugamba, icyangombwa ni uko twari tumaze kugaragaza ingufu, kandi icyabiduteye ni uko abantu barimo gupfa. Twarabikoze za Kibirira n'ahandi, nubwo abantu batigeze barokoka na nyuma yaho, ariko nibura icyo gihe byabaye nk'aho bihagarika ababikoraga, bamenya ko hari n'izindi ngufu zagomba kurengera n'abo ngabo baramutse batabihagaritse. Ubwo rero ikigaragara ni uko twashoboye kugaragaza ko biriya bintu tutabyishimiye kandi tukabikora ku rugamba. Ibyo rero bikaba byarashoboye kwerekana ikibazo kimwe kiri social, ko twebwe twumva ku rugamba atari ukurwana gusa, ariko n'ikibazo kiri social cya affecting Abanyarwanda iki gihe twagomba kugikora. Icya kabiri ni uko ubwo twarwanaga intambara, hari abandi bakurikiranaga ibibazo byo mu Rwanda, cyane cyane bijyanye n'intambara. Twari turi mu mishyikirano Arusha, bakavuga bati: "Nta mwakomeza gushyikirana kandi mu Rwanda. Niba rero mushaka gukomeza imishyikirano, nimusubire inyuma. Niba mudasubiye inyuma rero, imishyikirano irahagaze." Ubwo nabyo twabivugiranaga twibwira ko dusubiye inyuma imishyikirano igakomeza, hakazavamo wenda ibintu bifatika Abanyarwanda bose bashobora kubana, kuko sosiyete y'u Rwanda bari barayiciyemo ibice. Tukumva ko tugaragaje igikorwa cyiza nka kiriya, yenda n'abandi Banyarwanda bashaka twumva neza bamenya ko dushyigikiye amahoro, bikaba yenda byashobora kwaddressinga cya kibazo nakubwiye kiri social, kumva ko twe tutagambije gusa gutsinda intambara, ariko tugambije ko Abanyarwanda babana, kandi tukabigaragaza mu gusubira inyuma, kumva ko twebwe dufite icyo twatanga kugira ngo dushobore kuba muri iki gihugu. Ku birebana n'abandi, niba twari Arusha, hari ababikurikiraga, ari n'Abanyarwanda, ari n'abanyamahanga. Iyo tutasubira n'inyuma byajya kuduteza ingorane, bakagaragaza ko twebwe tugambije urugamba gusa, ariko dushyize imbere, ariko ibyo gushyikirana, ibyo kubana tutabishyize imbere. Byabaye ngombwa nabyo ko tureba ko tunabireba. Buriya mu gusubira inyuma, ntubwo ntakubwiye advantage zabayemwo, twari twafashe akarere kanini. Ako karere kanini rero kari gafite nako ingaruka mbi mu micungire neza y'igisirikare. Nta ndege twagiraga, nta modoka twagiraga. Quartier général yacu yabaga ku Murindi. Kuzagira ngo rero uzave ku Murindi ugaburire abasirikare, bamwe bari hano hafi ya za Rutare, abandi bari hafi ya za Base, abandi bari hano hirya muri za Buyoga n'ahandi, byaba kuzadusaba ibintu byinshi twari tutanafite. Gusubira inyuma rero byaradufashije, bituma abasirikare begerana, bituma dukora ibintu bya entraînement, bituma ku buryo bwa logistique ibintu byoroha. Kandi urebye no mu kujya guhagarika jenoside, aho twavuye tugera inaha ngaha ntabwo byari kure cyane, nta n'ubwo twatakaje umwanya. Urebye rero, ndumva ngewe icyo numva yenda nashobora kuregretta, nk'uko babivuze, ni uko abantu bapfuye, yenda tukaba tutarashoboye kubarokora bose, ariko ubundi bwo kuba twarasubiye inyuma ntacyo byahinduyeho mu kugira ngo tugere i Kigali, kuko byadufatiye, ndumva ababanje bageze n'ahangaha mbere byafashe iminsi 2. N'ubundi byajya kubafatira yenda umunsi umwe n'igice. Icyaba cyaratakayeho ni amasaha, nayo adafite icyo cyahinduyeho kinini cyane. Ariko ugiye kureba ibyiza twagizemo, ni nabyo byinshi cyane ku rwego rwa logistique n'urwego rwo kugira ngo abasirikare begerane, no mu gupanga tugapangira hamwe twese twegeranye. Naho ubundi gusubira inyuma nta mwanya twaba twaratakaje mu kugira ngo tugere hano. Usanga ari nk'amasaha gusa yaba yarahindutse, ariko atari iminsi. Urebye ntako tutagize. Jenoside aho itangiriye, icya mbere twabanje kubivuga ku maradiyo, na mbere y'aho itaranaba tubanza kubisobanura ko hari abantu barimo gutegura ubwicanyi. Iyo ni intera ya mbere kugira ngo n'Abanyarwanda n'abanyamahanga bamenye ko iki gikorwa kibi kiriho. Nta Habyarimana apfuye, abantu batangiye gupfa, twarabivuze. Icyo twakoze rero ku rwego rw'umuntu ni uko twagerageje kugira ngo twihutire kuza kurokora Abanyarwanda. Abasirikare bamwe baciye inzira y'Umutara, bakaba barokoye abaturage bamwe mu makomini ya za Gituza, ya Murambi, za Kayonza, kuzaza. Kugera no mu Bugesera. Abandi baturutse mu bice bya za Bwisige, muri Kinyami, muri za Gikomero, aho naho abaturage benshi bararokotse. Abandi baturutse mu bice bya za Mugambazi na Rutongo nabo bararokotse. Naho tugereye inaha ngaha, hari abo twagiye turokora mu mujyi hano wa Kigali. Ntabwo ari benshi, ni uko abasirikare b'Inkotanyi batashobora kugera ahantu hose, ntabwo bashobora kurwana ngo bashobore no kurokora abaturage bose babakorera icyarimwe, ariko ibyo twashoboye gukora twashoboye kubikora. Ahandi rero mumenye ko twarwanaga tunarokora, ariko hari n'ibikorwa bimwe icyo gihe abari abasirikare bagiye bakora byatumaga tutihuta bihagije, nko gucya intindo hariya muri za Gashora no gucya ibindi biraro bya za Rwabusoro. Ibyo rero byatumye tutinjira vuba muri Gitarama na Butare, kubera yuko byabaye ngombwa ko tugomba kubanza gukora ibyo biraro, bigatuma rero abaturage bo muri Gitarama no kuri n'i Butare tudashobora kubarokora. Haje no kuvuka ikibazo cya zone turquoise, nayo yadukumiriye ituma tudashobora kugera ku Kibuye, Gikongoro n'i Cyangugu. Aho naho abantu barahashirira, bitewe n'uko zone turquoise ubwayo yadukumiraga kandi tutari twiteguye kurwana n'abasirikare b'Inkotanyi no kurwana n'Abafaransa no kurwana n'abazungu bose. Ibyo nabyo byari ikibazo. Muri Byumba no muri Ruhengeri na Gisenyi, n'ubundi jenoside yari imeze nk'aho yarangiye kera. Imyaka yose na mbere y'intambara no mu ntambara za Kibirira, aho mu Bagogwe, n'ubundi bari barabamaze. Ariko mwibuke neza ko ariho abasirikare benshi bari bakomeye bavukaga, bari bakomeye kuri Ruhengeri na Gisenyi, n'abahaguye mu gihe cy'intambara, nuko intambara yaho itigeze yihuta cyane, yuko ariho bari bashyize ibikoresho byabo, bari bashyize ingufu nyinshi. Urebye rero, icyo twakoze ni uko twihutiye vuba vuba kurokora abantu muri ayo makomini n'amaperefegitire nakubwiye, ariko hakaba harabaye n'inzitizi nyinshi zatumye tutabikora nk'uko twakabaye tubyifuza. Kugira ngo abaturage bumve nuko bagomba kugira ubumvisha, ubwo nuko batagize ubumvisha neza ngo abumvishe bwangu kimwe n'uko n'ahandi bagiye bumva. Iyo ari impamvu imwe cyane. Habayeho impamvu y'ubuyobozi butigeze bwumvisha cyane abaturage ngo bwitabire kubakengezamo amatwara meza yo kubana. Icya kabiri cyabiteye ni uko nakubwiye ko abenshi mu baturage bari barahunze, ko nko muri komini ya Kinigi ifite abaturage ndumva 32,000, ariko kuri aba baturage 25,000 byari byarahunze. Ni ukuvuga ko noneho 80% y'abaturage bo muri aya makomini amwe bari barahunze, batarabaga mu gihugu. Ni ukuvuga ko igihe abaturage bo mu Rwanda bigaga ko bakwiye kubana, ko igihugu gikwiye kuba icyabo bose, bariya abandi benshi bari hakurya ku Mugunga no mu yandi makambi biga ubwicanyi. Niyo mpamvu rero aho bagarukiye twagize biriya bibazo. Ikindi ni uko hariho imibanire y'Abanyarwanda. Aho kugira ngo Umunyarwanda yumve ko icya mbere ari igihugu, areba mwene wabo, akareba umwana we, akareba undi muntu wumva ko ari umuyobozi. Hariya hari abasirikare bakuru, bari abasirikare bakuru bari bafite influence mu giturage. Ubu bamwe baragarutse, barongera bagira iyo influence mu giturage, bituma noneho n'ubuyobozi buke bwari bwaranagiyeho bwo noneho ahubwo bwumva ko bwagize complexe yo kumva ko batashobora kumvira abandi bategekaga kera. Hakaba hariho n'abandi bantu b'injujuke babiyungiye mu giturage, nabo nta bindi bintu bigisha genocide bavanye ku Mugunga. Ugasanga rero ubu ngubu turimo kurwana ukuntu twabona ko twakwigisha noneho kubana n'ubwicanyi, tugomba kurwana noneho n'aba bandi bari bafite influence mu giturage. Niyo mpamvu rero izo mpamvu ebyiri, ubuyobozi butaba bwarashyizeho ingufu zikomeye bwariho muri ariya maperefegitire kugira ngo abantu bumve vuba. Ikindi ni uko hari abantu benshi cyane bari hanze baruta abari mu gihugu, bakaba noneho barazanye amatwara mabi, bigatuma n'abari batangiye kugira amatwara meza nabo bahinduka, bagatangira gushyikirana na bariya. Twamubajije amanota ashobora gutanga ku mutekano muri rusange mu gihugu cyose. Kuva mu kwezi kwa kabiri kugeza ubu ngubu, abaturage hafi 88% bamaze kugaruka, haba muri Rwerere, haba muri Mutura, haba muri za Kinigi, haba muri za Nkuri, haba muri za Mukingo, bitandukanije n'umwanzi. N'ikimenyimenyi ni uko ubu ngubu dufite abitwa abarezisita, aribo nakwita nk'abari Interahamwe, dufite ibihumbi bigera ku 8,000. Bagenda bitandukanye n'umwanzi ubu ngubu babana n'ingabo z'igihugu, ari abantu barwanaga bakaba baragarutse, n'abaturage ubwabo bakaba baragarutse. Hari ikindi kigaragara, ni uko n'abandi bari abayobozi bamwe mu gihe cya jenoside bagiye banafungwa, bakabavana mu buroko, ubu bitandukanyije n'umwanzi, bakaba baragarutse muri za Rwerere. Ikindi ni uko muri iyi minsi usanga gutera ku birindiro by'ingabo atari ibintu duherutse cyane, ahubwo usanga ari ugutera amakambi aho abaturage batuye, bigaragaza ko abo turwana nabo noneho batagifite ingufu za gisirikare, ahubwo noneho bafite gusa gutera abaturage gusa. Nkumva rero nge igituma ntabishyira wenda kuri za 90 cyangwa 80 ni uko ibibazo by'u Rwanda bikiri mu myumvire. Umunsi abaturage batangiye kumva ko bagomba kubana n'abandi, abaturage ubwabo batari n'abasirikare, ibyo nzabizamara bigeze noneho kuri 80, 90. Ariko kuko abaturage batari bumva, bagishyigikiye abicanyi kandi bazi ko bajya kwica abandi banyarwanda bene wabo, icyo nicyo kibazo gituma bugera kuri 60. Tumva umunsi abaturage bumvise, ndumva ibyo bibazo byazatuma kuri scale yazamuka.